spy is a criminal. To be an spy is very bad. Nous étions étrangers à cette dette. Nous ne pouvons donc pas la payer. Rosa Kabuye. Bitari byo tugatangira ku boycott producer wa France muri East Africa. Amateka ubuzima bw'ibyamamare intambara ubutegetse muri isi byose mukabigezweho na Infra Chris official. In 1995, a man named Babani Sissoko entered a bank in Dubai and walked into the head office. Uyu munsi reka tugaruka ku mujura kabuhariwe Babani Sissoko. Umujura wabaye mu mateka ya Afrika wibye banki ya Dubai akoresheje amayeri cyangwa se ibyo dukunze kwita ubutubuzi. Yibagera kuri miliyoni 242 z'amadorari y'Amanyamerika. Ese yaba yarabigenje ate kugira ngo yibipinda ringana gutyo? Bahaye ikaze nitwe Fra Chris. Stay tuned. Umunsi umwe muri Kamena mu 1995, umuturage Futanka Babani Sissoko ukomoka muri Mali yagiye ku cyicaro cya Islamic Bank of Dubai muri Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu UAE, maze asaba umuyobozi wa banki kumusura bagasangira ibya nimugoroba. Kuva umunsi yamusuye habayeho ubujura budasanzwe, kuko ubwo baganiraga bombi bari ku meza, yasobanuriye umuyobozi wa banki Mohamed Ayubu ko afite imbaraga zishobora gutuma amafaranga yamukubira kabiri ayo yari afite. Umuyobozi wa banki yatashye yiyemeje kuzagaruka amuzaniye amafaranga menshi akayamukubira akayatubura, aribyo dukunze kwita ubutekamitwe. Uyu Futanka Babani Sissoko yiberaga mu byaro bya kure muri Mali hagati y'umwaka w'1995 n'1998. Ayubu wari umuyobozi wa banki nkuru ya Dubai yohereje amafaranga 186,000 kuri konti za Sissoko mu bihugu bitandukanye, nk'uko bivugwa n'umunyamakuru wa Dubai wakoze icukumbura ry'iki gikorwa. Mu kwezi kugushyingo mu 1995 hashize icyumweru gusa amaze kubona na Mohamed Ayubu, uyu munyamari yahise ajya muri New York Bank afungura konti yagombaga kujya ashyiraho amafaranga yose nk'uko byari byarahamijwe na Aaron Fine, umunyamategeko wa Miami wari waratumwe na Islamic Bank of Dubai ngo abakoreye iperereza kuri iki kibazo. Umunsi umwe Sissoko yinjiye muri banki ya Kiti Banki nta gahunda yari ahafite. Akinjira muri iyo banki yahuye n'umukozi wa banki wakiraga abantu amusaba ko yamubera umugore maze baribanira. Ibi byavuzwe na Aaron Fine uzi byinshi ku bujura bw'umushoramari wo muri Mali. In August 1995, a man called Futanka Babani Sissoko, who came from a remote village in Mali, walked into the head office of the Dubai Islamic Bank and asked for a loan to buy a car. Yafunguje konti maze hoherezwa amafaranga miliyoni 100,000 muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, maze kimwe cya kabiri agihereza uwo mukobwa. Aranavuga ko uyu munyemari wo muri Mali yari afite inzozi zo gutangiza ingendo z'indege agashinga kampani ikomeye yagombaga kujya mu burengerazuba bwa Afurika. Ibi byatumye abantu babiri bafungwa bakora ibijyanye n'ibyinjira n'ibisohoka. Yari yarishyuye amadolari 300,000 mu mwaka w'1996. Bamwihutishiriza indege yari arimo kugura ngo zisohoke muri Amerika. Izi ndege yari arimo kugura zari okazio zari zarakoreshejwe mu ntambara ya Vietnam. Ibi byatumye Babani atangira guhigwa maze afatirwa i Genova, aho yari yaragiye gufungirayo konti. Yahise ashyikirizwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika USA, ariko yifashishije amafaranga yari afite ahita arekurwa nk'uko bivuga na Tom Spencer wari umunyamategeko we. Yasubije ati sinzi icyo nasubiza. Uyu ni we bita Futanka Babani Sissoko, umunyafurika uturuka muri Mali wacanze akayobera Afurika ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ubwenge akoresha cyangwa se amayeri akoresha. Mu gihe cyose yabaga yafashwe yahitaga atanga ingwate y'amafaranga miliyoni 20 z'amadolari y'Amanyamerika yahembaga abanyamategeko be Mercedes Benz na za Jaguar nk'uko Tom Spencer yabivuze. Umwe mu bacuruzi b'imodoka Lonely Deflen yagize ati yaguze imodoka ebyiri, eshatu cyangwa enye umunsi umwe. Hashize icyumweru yagarutse kugura izindi avuga ko yazigurishije hagati ya 50 na 30. Umujyi wa Miami Babani Sissoko yari ahafite abagore benshi, yari afite amazu 23. Bari baramuhimbye akazina ka Playboy bashaka kugaragaza uburyo yari umukire ndetse n'umusore mwiza wambara neza akaberwa. Bamwe bamugereranya na Robin Hood wibaga abakire akabifashisha abakene.
uyu mugabo yishyuriye abanyeshuri amafaranga 413 by'amadolari y'Amanyamerika abanyeshuri bo muri Miami ngo bajye gutemberera muri New York. Ku ruhande inshuti ye Ayubu yari yarataye umutwe kuko Sisoko ntiyari kumwikoza yewe habe no kwitaba telefone ye. Nyuma y'umuyobozi wa banki yavuze ingano y'amafaranga yahaye Sisoko ngo yatubure, yari miliyoni 890 z'amadirams akoreshwa n'Abarabu, ni ukuvuga miliyoni 242 z'amadolari y'Amanyamerika. Uyu muyobozi wa banki yahamwe n'ibyaha birimo magendu akatirwa imyaka 3 muri gereza. Babani Sisoko we yahamijwe n'ibyaha bya magendu n'ibikorwa by'ubutubuzi. Polisi mpuzamahanga imushyiriraho impapuro zo kumuta muri yombi ariko ntiyafatwa. Polisi Interpol. Brigitte Schiffer yavuze ko inshuro nyinshi uyu mugabo yakorwagaho iperereza atigeze agezwa imbere y'ubutabera. Urugero ni urubanza rwabereye Paris mu Bufaransa, ntiyahakandagiraga ahubwo yoherezaga umunyamategeko we. Nyuma yaje kugaruka iwabo muri Mali, Sisoko atorerwa kuba umudepite mu gihe kingana n'imyaka 12 hagati ya 2002 na 2014. Ibi bikaba byaratumye adakurikiranwa kubera ko Mali itigeze isinya amasezerano yo guhererekanya abanyabyaha n'ibindi bihugu. Ibi byatumye ntabwo bagira habe na gato. Umushoferi we yagize ati, Babani, iyo mwabaga muri kumwe mwabaga mwizeye ko muri buze kubona impano nyinshi cyane. Ni umuntu ukunda gufasha abantu, ikindi kandi usanga mu mihanda akomokamo iwabo barakundaga kumushimira cyane. Mu cyaro cy'iwabo muri Dabia yashatse abarinzi bamurinda. Iyo abanyamakuru bamubazaga uko yibye ayo mafaranga, yagiraga ati, iyo ni inkuru y'ubusazi, ahubwo umuyobozi wa banki azababwira ko ayo mafaranga yabuze. Ni gute ayo mafaranga yose yasohoka muri banki? Ntabwo Ayubu wenyine ari we wakohereza amafaranga na gutyo wenyine. Ibyo ni ibintu bisaba abantu benshi. Ntabwo ndi umukire, ahubwo ndi umukene ukwiriye gufashwa. Babani Sisoko avuga ko yaza kuba afite izo mbaraga yari kuzikoresha maze agateza imbere ubucuruzi bwe cyangwa se akicarira aho yaba ari hose maze akiyibira banki zose zo mu isi. Ndetse yubakishije ibibuga by'indege iwabo azahora yibukwa aho aciye hose kubera amafaranga yanyanyagije mu isi, aho yanyuze hose mu ngendo ze. Mwakoze kubana natwe. Iyo wabagezaga iyi nkuru cyangwa se amateka, nitwe Mfura Chris. Ushaka ibindi byegeranyo wakanda aho hasi handitse subscribe, maze ugakanda ku nzogera ugasiga igitekerezo cyawe kugira ngo ujye ubonera ibyegeranyo ku gihe. Sawa, murakoze, naho ubutaha. Spy is a criminal. To be an spy is very bad. Nous étions étrangers à cette dette. Nous ne pouvons donc pas la payer. Oh, Umujura Rosa Kabuye. Bitari byo tugatangira ku boycotta produza wa France muri East Africa. Amateka, ubuzima bw'ibyamamare, intambara, ubutegetsi muri isi. Byose mukabigezweho na Infra Chris Official.